bidatinze rero muri byinshi turi buganire. Ubutumwa bw'umuryango ufite ni ubutumwa bw'urukundo. Urukundo, ziko mugira urukundo, natwe tugira urukundo. Urukundo iyo ruhuje n'urundi rukundo rero rubyara urukundo rwikubye kenshi. None rero twaje tubagendereye dufite ibyishimo, tuzi ko Imana yabahaye umugisha, natwe yaduhaye umugisha mu ruhande rw'iwacu. Tugiye kubyara abahungu n'abakobwa nk'uko namwe mufite abahungu n'abakobwa. Rero uzi yuko umwana iyo avutse ararerwa, agahabwa ibyo akeneye byose, akarihirwa amashuri akiga kugeza igihe asoreje, cyangwa se akanakomeza akaminuza akagera aho yumva ashoboye kugera. Ibyo murabikora ndabizi iwanyu, n'iwacu turabikora. Ariko nk'uko mugira igitaramo cy'umuryango, n'iwacu kirahaba. Mu gitaramo duheruka gukora, twagize igitaramo gihuje umuryango, abasore barivuga bavuga imyato, ababyeyi bivuga ibigwi kandi baturatira ibyo batugejejeho, tugira ibyishimo bikomeye. Nubwo rero muri icyo gihe cy'ikiganiro haje kuvamo umusore umwe arigaragaza. Mu kwigaragaza kwe ashimira umuryango ibyo wamugejejeho, nuko wamufashije kuva yaba umwana agakura kugeza ubu aba umusore. Abishimira umuryango turi mu gitaramo. Amaze gushimira umuryango rero, anavuga ijambo rikomeye, aravuga ati rero babyeyi bakuru banjye ba mama muri aha mwese muntege amatwi mbabwire irindi ku mutima. Muzi ko mwafashije nkiga nkagera kure, narize amashuri rwose ayo muzi neza yose murayazi, ariko noneho igihe kirageze kugira ngo mbasabe kongera kumpindurira icyiciro cy'ubuzima, kuko maze igihe ndi umusore nakoze ibyo nshoboye gukora mu muryango siniganda murabizi, ariko nagira ngo mumfashe munshingire urwanjye, tumushingire urugo rwe. Abivuze umuryango wose ukoma amashyi, kuko iryo jambo ni ingume muri iki gihe. Umuryango ukoma mu mashyi uramushimira, turavuga tuti rwose ubaye umugabo sha, nuko nukuvuze neza. Nkuko rero tubizi, ntabwo umusore iyo avuze iryo jambo aba afite nawe ikibimutera, aba afite n'uwo baganiriye kugira ngo babyumvikaneho bituma avuga gutyo. Yatubwiye yuko rero mu mibereho ye yabanye n'inshuti nyinshi, akagira abakobwa benshi, abo biganye, abo bahuye, abo bakoranye, ariko atubwira yuko umukobwa umwe wamuguye ku mutima aba mu muryango wanyu. Alexi ibyo bumva narishimye ku mutima, n'umuryango warishimye kuko twasanze umuryango wanyu ari inshuti y'umuryango wacu. Turavuga tuti niba ari hariya hari umuntu w'inshuti yawe, hari umukobwa wakunze, ibyo biratunejeje, dukoma mu mashyi. Ubwo rero twatangiye ibyo biganiro, urabyibuka mu gihe gishize intumwa zaje mu rugo zikaza kubasura zibaganiriza kuri icyo kintu, zije zivuga ziti koko uwo mwana yatubwiye amakuru turayemera turayakira, none mu by'ukuri twishimiye ko mufite abakobwa beza, tukaba tuje mu rugo rwanyu. Izo ni intumwa zaje ubushize warazibonye, hanyuma baza batumwa n'umuryango wacu wa Yosito kugira ngo baze koko muganire kuri iyo ngingo. Mwarabitwemereye, mutwemerera ko mufite abana beza b'abakobwa. Icyakurikiyeho rero nuko twabasabye umwanya kugira ngo dusabe irembo ryinjira inka risohokamo abageni. Rero intumwa twohereje ubushize mwaraganiriye, icyo kintu mwakigezeho, icyo kintu cyarakozwe, misiyo iruzuzwa, mbese irembo turarisaba murariduha, muri imfura, mwongere mubamera amashyi, ni imfura cyane kuko batatugoye, twabasabye irembo barariduha.
ikindi cyakurikiyeho nuko twahanye gahunda twavuga tuti irembo dusabye ntabwo ari ryo kurambika, turisabye kubera yuko hari impamvu twaganiriyeho umusore wacu ashaka kubaka urugo. Duhana gahunda n'itariki, muratubwira muti ku munsi nguyu kuri 22 z'ukwezi kwa 12 tuzaba dufite igitaramo cy'umuryango. Mugende tuzahuza umuryango mugari, namwe wenda muzahuza iwanyu, muzaze turi mu gitaramo twongere dusubukure iby'iyi gahunda. Alexis, twaje kubw'iyo gahunda nyine twasubitse cya gihe tugira ngo tuyisubukure, tugira ngo dukomeze ikiganiro tugera aho tugomba kugera, tuze kureba uburyo abana bacu koko ibyo batubwiye ari ukuri, duhuza abana bacu biturutse mu bwumvikane bw'imiryango. Ubutumwa nari mfite rero ni uko twaje hano uyu munsi kugira ngo dusabe umugeni. Murakoze. Naguteze amatwi, nza gushima yuko unyibukije umusaza Yusto, umuryango wa Yusto uraho. Nakukiriza rwose, unkumbuje umuryango wa Yusto, ariko kirenze ibyo ngibyo uragira uti ndimo ndagenzwa n'ijambo ryitwa urukundo, kuko nzi yuko umuryango wanyu kwa Murangira Christophe murangwa n'urukundo. Icyo ni cyiza, ntacyo kibikiwe, turanagishimye nacyo. Ikirenze kuri ibyo uragira ati ubwo twataramaga umusore wacu yivuze imyato, ariko aza kugusha ku ngingo yuko yakunze umwe mu bakobwa bacu beza. Dushima umusore ugira ukwibaza, wibwira kandi akibwira neza, icyo nacyo turakigushimiye. Icyo turakigushimiye, turacyumvise, iryo jambo turaryumvise, ariko nagira ngo nze kukubaza, usibye ibyo umwana yababwiye, mwebwe hirya watubwiye ko umuryango wa Murangira Christophe mwawugezemo, mwarahageze namwe murashima umuryango, twagira ngo mutubwire. Yego, umuryango twarawishimiye, twawugezemo twakira neza, tugirana ibiganiro, twatashye tunezerewe, tugenda dusezeranyaho neza, ariko duhanye gahunda yo kuzagaruka. Twumvikana iyo tariki y'uyu munsi ko muzaba mwakoze iki gitaramo cy'umuryango, nuko tukaza rero tukijemo kugira ngo ndetse tunongere tuganire kuri iyo ngingo, tuze kwisubukura. Nibyo nari nababwiye, tuze kwisubukura. Ko twari muri icyo gitaramo se, kuzi ko abana b'iki gihe baba bari mu mashuri, bamwe baracyari mu mayira bataha, uragira ngo tuze kubigenza gute uko abana bakiri mu mayira bataha? Gonda kumva, turabigenza dute umwana akaba atari hano? nta kibazo, turaza kugerageza dufatanye njye nawe. Yego, dukoreshe wenda n'ikoranabuhanga, tumubwire ko iyo tariki nabo barayizi abana bacu. Yego, barayizi, ashobora kuba wenda atarabona imodoka. Yego, cyangwa se yamaze kuyicaramo. Yego, ariko kuko itariki yayizi bari gusiganwa bazi. Yego, wenda turababaza aho bageze, ariko nzi ko nabi itariki bayizi neza, ubu bari mu nzira, bari no kutugeraho, ntituze kugira impungenge kuri icyo. tube twikomereje ibindi, noneho twaba tuganira. Yego, hakaza kugera igihe wenda tukababaza ko bageze hafi. Yego, hanyuma tukabahuza. Yego, irembo ndi bwinjiriremo
kugira ngo nimara kuryinjiramo nkagera imbere mu rugo nze kukubwira n'amazina ye neza ndayazi. Yanditse kuri ajenda mfite, ndibuze kuyakubwira maze kugera mu irembo, wenda mbonye uburyo munyoboye, mumbwiye uko ndibuze kwinjira, ningera imbere ndayakubwira. Ndayazi, ntugire ngo nayibagiwe. Izo mpungenge nari nagize. Ndayazi. Irembo ntabwo urizi? Ndabizi, naryo mwambwiye ko rihari, ariko nyine nyobora twinjire tugere hafi yaryo neza ndakubwira n'amazina. Nayo umusore wanjye ndibuze kuyakwibutsa nayo, nuko nzi ko nayo yazi. Nari nzi yuko icyo cyiciro cyo kuza kureba amarembo yo kwa Murangira kuko urayazi. Urumva nyine ni amarembo atandukanye. Yego. Njye nashakaga ko turi buze kunyura muri rya rindi ryinjira inka. Yego. Rigasohoka umugeni. Nibyo nari nasabye. Wari wasabye? Nibyo nari nasabye. Wararihawe? Umva mwararitwemereye. Yego. Twararibemereye. Igisigaye ni ukuri tunyuzamo ahubwo. Ni ukuri banyuzamo. Nuko kugira ngo tuze kwinjiza inka mu zindi rega. Erega ni ikaze. Ari iryo rembo twaguhaye wari wasabye turariguha, ariko tukubwira yuko amarembo y'iwacu yinjiramo n'abatandukanye. Yego. Hari abo wasanze bahavuye na nyuma we hari abandi baje. Turavuga rero tuti tuguhaye iryo rembo wasabye unaribinde, ariko rero ntuzatinde. Ibyo warabyumvise? Yego, waranabyemeye. Hanyuma tukubwira ko dufite n'irindi rembo ryinjira inka rigasohoka abageni. Yego. Naryo wararyumvise? Nararyumvise. Ngaho rero nararyumvise. Iryo rero rwose naryo ntaho ukumiriwe kuko twabonye muri abantu beza. Nishimiye Alexira rwose Alexi, cyangwa kurandira nicyo nkunda ko utajya nsubiza inyuma cyangwa ngo ushake kumfobya. Ntabwo nagupfobye. Burya rwose imfura ngo zisezeraniye niho zihurira. Murakoze cyane. Mu by'ukuri rero kwinjira muri iryo rembo ni ibintu byiza, ndumva ari ibintu binejeje. Yego. Ndagira ngo ndebe ukuntu nkwereke ubutumwa bamuhaye nanone budufasha kwinjira mu irembo. Yego. Hanyuma nawe uze kumbwira ko kurebe ko bihuye na bwa bundi wari wambwiye. Kwinjira mu irembo ryawe ndabizi kuko ryinjira inka rigasohoka abageni. Nanjye ngomba kubahiriza icyo ngicyo. Yego. Ngomba kucyubahiriza kugira ngo dukomeze tugendane neza. Mbere rwose. Murakoze. Yego.